yakunze umukobwa urabizi mu Buhinde, uyu muntu yagukunze arakuririmbira mu Rwanda, yagukunze shiri mfite senyi sato ye muri capati angahe, yagukunze arakuririmbira ariko ngo mwibaze ibyiza ni ibyahe, nge ndumva ari iby'iwacu so umuntu kujyana muri capati sha muye mu Buhinde ngo arakubyinira uza kubyinira ushonje Silva babyumva ute yakunze yakunze umukobwa umukobwa akabigisha Imana iravuga ngo ariko umusore hirya yihanyagura kubera urukundo arabyina n'ibitabaho yewe ni nka Silva n'undi twawe yacanga karate ngo arashaka kujya arinda shiriwe siniyadeya ninjye mu cyumva shiri inze oya wiza arashaka kuza nawe ngo asenge umukobwa akamwangira aya n'amateraniro y'abamama akamukurikira agiye kubera urukundo byose n'urukundo agenda yisetsa asetsa umuntu w'umugabo yisetsa asetsa mu mujyi ibaze nawe canabonye shiri kabisa we barakugonga we mujinga cya berite kikamubuza awapisha mugende gake nkurikire sheri ntuje akamubyinira n'abajama bakamufasha akabyinira umwana yakunze umukobwa yakunze amwana sigara sheri wanjye muri rifuti ndetse bakoreka urukundo rwagiye rutangira kujya rwose rugera we rugera urukundo rurimo uragenda ruza umukobwa yageze ngo yemera ko bakundana agira urukundo rwabo byaciyemo umusore twatangiye akiri akana yicaye iwabo vishwa barimo bamwita izina ataragira izina bose bapfuye mama atarapfa yavuze ati mana nyagasani umwana wanjye mufasha abeho kandi uzatuma atazibagirwa ibibereye ahangaha azahora abyibuka ni ukuvuga ati umwana wacu azaduhurire mu yandi magambo uko bakumbe muri amerika abana n'undi mugabo hano umugabo ndetse afite umuryango ubanza ari nka nyirarume cyangwa se musaza we ntabwo papa kuri uwo musore nawe mubonye ko ari umugabo muto mutoya nyine akamubyinira akamuririmbira waretse tugakunda na sheri wanjye nuri ya sheri bambwirire sheri nababwiye bamwita bela mukonda sinivas amaze gukina nyinshi byo muri iyi minsi akinye na kishasudu akina jayanja na kina yaki akina sitaro